reka ngusuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane wudahema kutwereka ko ubaranatswe umutsi kumutsa horereye hose wabure mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa suranze igihugu cy'u Rwanda reka tukwifurize gukomeza kugubwa neza cyane none reka tuboneho akuguha ikaze muri iyi nkuru ya none cyuti mukundwa rero nyemerera turebere hamwe aya makuru ni inkuru y'icamugongo iri gukomeza kugenda igarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga ndetse no binyamakuru bigiye bitandukanye mu karere ka Rutsiro nyirakabari akabafunzwe akekwaho kwica umuntu wari wanze kumwishyura amafaranga y'u Rwanda agera mu gihumbi yari yanwere abantu benshi bakimara kuva aya makuru bakaba babajwe n'urupfu rw'uyu mugabo ndetse bakaba banasaba ko nyirakabari akwiye kuba yakurikiranwa kuko ubu bwicanyi yakoze ntabwo bwari bukwiye nk'uko rero amakuru yakomeje kugenda bigaruka kuri station ya Ribu ya Gihango mu karere ka Rutsiro afugiye antirampagaye Emmanuel w'imyaka 31 numwe y'amavuko kikwaho uruhare mu rupfu rw'abakomeza Theoneste Bahimba Sehiri w'imyaka 46 wasanzwe imbere y'akabarike yapfuye bakaba bapfaga ko yanze kumwishyura amafaranga agera mu gihumbi yari yanwere nk'uko twari tubigarutseho haraguru ku nkuru reka tugusaba ukanda kuri sabone cyangwa subscribe niho ugiye ukanda kunzogera kugira ngo nitwe dushyiraho amakuru notification ugiye uzibona uri mu bambere nk'uko rero amakuru akomeje kugenda bigarukwaho umwe mu bari muri ako kabari mbere yuko biba akaba yavuze ko bakabarengaga abantu bagera muri 12 bakanyweragamo kubera ko mu cyaro sambiriza ijoro utubari atuba dufunze ayo masaha yageze ntirampagasaba abakarimo bose gutaha agafunga akabarike ushobora guhita wibatse se uyu mugabo byagenze bite kugira ngo aze gusanga imbere y'akano kabari yashizemo umwuka byose rero turaje kugira ngo tubigusasanurire muri iyi nkuru yanoze gusobanukirwa neza iby'uru rupfu rw'uyu mugabo waje gusangwa imbere y'akabari yapfuye ndetse bikaba bikekwa ko yishwe na nyirikano kabari umwe mu bararhanga akaba yagize ati nyakwigendera yararimo asangira n'abandi bagabo bagera muri 3 barahagurukana barataha mu gitondo asangwa aryamye imbere yako kabari yapfuye amakuru twumvanye umuyobozi wa Daso nuko yaje kugaruka n'ababagabo masaa 5 z'ijoro abagasaba amacupa abiri y'urwagwa y'amafaranga igihumbi ariwe ugomba kuyishyura akanga kwishyura ashwana na nyirakabari bagishwana rero nyirikano kabari nibwo yaje gusunika uyu mugabo birangira uyu mugabo yikubise hasi ngo ahita ahasiga ubuzima nkuko amakuru yakomeje kugenda abigarukwaho undi mugenzi we bari kumwe nawe yabwiye imvaho nshya adukesha inkuru ati ntituzi niba uko akumusunika ariko yazize kuko twumvise bavuga ko yagwiriye agatwe k'inyuma ahita apfa ariko bikamenyekana mu gitondo tugasanga murambo we wajyanywe ku bitaro byamurunda gukorerwa isuzuma mbere yuko ushyingurwa natwe dukeneye kumenya amakuru neza kuko abadusohora mu kabari imbere twatahanye twese nta kibazo dufite umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mukura byabereyemo Ndayambaje Emmanuel yatangaje ko koko uyu mugabo yasanzwe mu gitondo imbere y'akabari yanyweragamo yapfuye kugeza ubu iperereza rikaba rikomeje ngo ukuri ku rupfu rwe kumenyekana iyi nkuru iri kugarukaho cyane mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye benshi rero bakaba bakomeje kugenda bibaza iby'urupfu rw'uyu mugabo bikaba byakomeje kugenda bibabera urujijo uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge yavuze ko nyuma yuko amasaha yo gufunga utubari ageze sambiri z'ijoro nyiri kari ya kabari banyweragamo yabasabye gutaha agakinga abari bakarimo bose barataha anyakwigendera atahana n'abandi baturanyi be bagera muri 3 aho yageze ati nyakwigendera nabo bagabo batahanye bagarutse aho ku kabari mu masaa 5 z'ijoro basaba
nyirako kubakingurira bagakomeza kunywa yababwiye ko bidashoboka ko arenga ku mabwiriza ya leta abahera inzoga hanze y'urwagwa amacupa agera kuri abiri y'amafaranga igihumbi y'amanyarwanda ku kwicupa ari amafaranga 500 uyu Rwanda ayacishije rero mu idirishya bayamaze aho kumwishyura bamusaba kwinjira bagakomeza kunywera mu nzu ngo irondo ritahanyura arikaba aryabafata. Aya na makuru ari kugarukwaho cyane ndetse bikaba bikomeje kugenda bigarukwaho ko urupfu rw'uyu mugabo ariho rwaje kuba rwaturuka. Benshi bakaba bemeza ko uyu nyirikano kabare akwiye kuba yafatwa ndetse agahanirwa aya makosa yaje kuba yakora. Yakomeje avuga ko binjiye aho kwishyura bagashaka kwaka izindi nzoga, nyirakabari asaba nyakwigendera kubanza kumwishyura izo yaramaze gusengerera bagenzi be mbere yuko abaha izindi. Nyakwigendera yanze kwishyura induru ziravuga urera akabari ho bahereye bashwana bikomeye babandi batatu babonye bikomeye bahita bitahira bamusigana na nyirakabari muri ako kaduruvayo. Aho yageze ati nyirakabari yatwemereye ko ubwo bashwanaga yamusohoye akamusunika barebana kubera ko aho hari ingazi cyangwa se esikariye ano tubuye hasi nyakwigendera akagusha umutwe muri utwo tubuye agakomereka agacika inyuma undi agakinga agataha agira ngo nyakwigendera ni muzima mu gitondo na wagatabazwa mu bandi ngo uwo yahasize yamaze gushira ramo umwuka. Nyirako kabari yahise ashyikirizwa urwego rw'igihugu rw'ubugenzi cyaharibu yemerera ko ariwe wamusunitse akamutura hasi akanamusiga aho yasanzwe yapfiri. Iperereza rikaba arikomeje umurambo wa nyakwigendera ujyanwa mu bitaro bya Murunda mbere yo gushyingurwa. Iyi ni inkuru iri kubabaza abantu benshi hano muri kano karere. Abantu benshi bakaba bakomeje kugenda batanga ibitekerezo bavuga ko uyu mugabo nyirikano kabari akwiye kuba yafatwa ndetse agahanirwa iki cyaha yaje kuba yakora cy'ubwicanyi. Ndayambaje Emmanuel yasabye abaturage kwirinda akabari k'amasaha akuze abirumvikana amasaha y'ijoro bakajya bataha kare byaba ngombwa inzoga bakazitahana bakazinywera iwabo mu ngo zabo kuko nk'uyu yari yatashye iyo aguma mu rugo ntagaruke ntaba yahuye n'uru rupfu runagiye guteza ibibazo nyirakabari kabari kubera amafaranga igihumbi atigeze amwishyura. Yanasabye ba nyirutu bari kwirinda kwihanira cyangwa gushaka kurwana n'abakiriya babo igihe batabishyuye ko bagomba kubahiriza cyangwa se bagomba kuba babashyikiriza ubuyobozi kuko ugushaka kwishyuza ku ngufu bishobora kubaviramo ingorane batateganyaga. Nyakwigendera akabasize umugore n'abana bagira muri batanu. Tukaba twasuhuza inkuru tumwifuriza kugira iruhuko ridashira Imana imwakire mubayo. Ngo ngayo rero amakuru yari yakomeje kugenda agarukwaho natwe tukaba twaratuje kugira ngo tubaye update zayo. Niba ari ubwa mbere ubanye natwe reka tugusabe gukanda kuri sabone cyangwa subscribe none bagiye gukanda kunzogera kugira ngo nitujye dushyiraho amakuru notification ugize ubona rimo ba mbere. Inkuru zacu ugize kurikirana gatanu kuri igatanu kurasha cyangwa se paritaje aya makuru asanga z'inshuti n'abavandimwe ikindi ntiwibagirwe uko like ujya hasi no muri comment wasiga igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane. Ibyiza ubishime ndetse n'ibi nabyo binenge kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye tukugezaho amakuru acukumburana mu buhanga amakuru acukumburana mu bushobozi ndetse amakuru yizewe cyane. Wakoze kubana natwe rero. Ciao ciao, bye bye. Amakuru naka agaruka.